Yes, reka nongere mbasuhuze, mbifurize kugira ibihe byiza, nshuti bakunzi bacu aho muri hatandukanye. Twizere ko mumeze neza cyane, twizere ko weekend mwayitangiye, twizere ko tariki ya 1 z'ukwezi kwa 5 mwinjiye mu kwezi gushya neza cyane. Agezwe muri ekipe ya Rayon Sport turayabazanira buri munota, buri saa kabisa, turazenda tubatamo ibintu biremereye cyane biryoshye. Uribaza ngo kuri uyu mugoroba nkuzaniye iki? Tugiye kujya muri camp y'ikipe ya Rayon Sport, mbabwire byinshi bitandukanye bimaze kubaberamo mu kanya gato cyane. Murenzi Abudara yinjiranyemo na Gacinya n'abandi bataramu bagiye batandukanye. Uribaza ngo ni bande? Ese ubutumwa bajyanye muri camp y'ikipe ya Rayon Sport ni ubuhe? Bwose ndabumanukanye muri iki kiganiro. Hanyuma turaza kuva aho ngaho turebe 11 bidasubirwaho ejo barakina n'ikipe ya APR. Bitunguranye, Fall Ngagne bigenze bite? Inkuba irakubise karabaye. Byose muraza kumenyera muri iki kiganiro. Hanyuma prime, yewe we, abibazaga ngo Muvunyi bimeze bite, byose turaza kubivugaho muri iki kiganiro. Bitunguranye, Paul Muvunyi nawe ngo hari uko biraza kugenda. Niba utarakora subscribe, nk'ubu ukaba utubonye ugasiga utayikoze, uzongera kutubona gute? Birakomeye cyane, terekaho. Ikindi, ahangamba nkubita nirukanka cyane, ya minota 15 kuri 17 rwose kuyirenza aba ari sakirere. Mbahereza ibintu nihuta cyane ku buryo ntarabatwara umwanya munini. Numara gukora subscribe rero, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi ahangaha ku biganiro bigezweho muri Rayon Sport, uze gukora kuri like ku kiganiro cyacu, ntacyo bitwaye. Hanyuma ibitekerezo byanyu nabyo byiza cyane bigaruka ku ngingo zitandukanye turaza kuba tumaze kuganiraho, nabyo turaza kuba tubihaye ikaze. Ubishoboye, kora kuri share, usharinge kabisa mu magurupe agiye atandukanye uherereyemo, yaba ya WhatsApp, yaba ya Facebook n'andi yose. Ni umusanzu ukomeye cyane uraza kuba uduhaye. Hanyuma rero derby yashyushye, turacyari muri derby, harabura amasaha make cyane kugira ngo ku munsi w'ejo kuwa gatandatu Rayon Sport imanuke yakira ikipe ya APR FC kuri Stade Amahoro ku isaha y'isaa 12 ku masaha y'ahangaha i Kigali no mu Rwanda muri rusange, ndetse no mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye bya Afurika. Ubwo nawe aho uherereye ni wowe uzi isaha uko izaba imeze ku cyo twita GMT cyangwa se Greenwich Medium Time, GMT mu magambo arambuye kabisa. Ubwo ni uko nguko biteye. Hanyuma rero uribaza ngo umwuka muri ekipe ya Rayon Sport magingo aya ngaya yitegura APR ku munsi w'ejo uhagaze ute? Nta handi uraza kumvira atari ahangaha nyine kuri Murera Dukunda News. Ni ahangaha honyine apa, nta handi kabisa. Ndakwinjiza muri camp y'ikipe ya Rayon Sport, nkubwire ibimaze kuberamo, nkubwire ibiganiro bimaze gukorerwamo, nta kibazo na gito. Uyu munsi bakiriye delegasiyo ikomeye cyane yariyobowe na bwana perezida Murenzi Abudara, yari kumwe na Gacinya Chance Denis, yari kumwe kandi n'umutaramu uyu nguyu umwungirije yitwa nde? Izina ndaje ndirebe, ndaje ndebe ku kadraft kanjye nateguye kariho ibyo ngibyo byose. Uribaza ngo ubutumwa bari bazanye bwari ubuhe? Bwari ubutumwa bwa derby bwo kubategura cyane cyane mu mutwe, kubabwira prime, kubabwira ubutumwa nk'uko CDS cyangwa se nk'uko Mubaraka Muganga ejo yasuye ikipe ya APR Shyorongi. Rayon Sport yo barabibwiye ati: "Twe ntabwo tubasura mu Nzove, ahubwo turaza kubasanga aho murereye muri camp, ibintu bigende neza cyane, tugende tuganira." Uko byagenze, Rayon Sport yakoze imyitozo uyu munsi ku isaha y'isaa 3 za mu gitondo. Ni imyitozo yasojwe mu masaha y'isaa 5, baragenda bararyama, bararuhuka, kubera ko byari biteganijwe ko nyine aba bayobozi baraza kubasura mu masaha y'umugoroba, bakaganira ndetse bagasangira n'ifunguro. Baragenda barya ibya saa sita, barakaraba, bararyama, bararuhuka neza cyane, barapumuzika bimwe byo gupumuzika nyine. Hanyuma abayobozi igihe cyo kuza cyageze, baraza ku isaha y'isaa 1:30, nibwo bari bageze aho ngaho. Bari bazanye ubutumwa butandukanye. Reka mbanze mve kuri ubu butumwa bwa Murenzi Budara, noneho nze kubona ngaruke ku bindi. Mbere na mbere bababwiye uburemere bw'uyu mukino, bababwira ko gutsinda uyu mukino biratuma Rayon Sport igaruka muri course y'igikombe cya shampiyona, ndetse banibutswa ko uyu munsi bahembwe rwose, bakihagira n'akanyenyeri pa. Ukwezi kwa kane abakinnyi ba Rayon Sport bari bamaze kukakira hakiri kare cyane, barababwira ngo niba turi gukora iyo bwabaga tugahembwa, tugahemba, niba turi gukora iyo bwabaga tugatanga prime, iki kintu ntimuze kukiraza amasindi, muze kumenya ibyiringiro abakunzi ba Rayon Sport mwese babatezeho, muze kugenda murwane n'iryo shema, muharanire ko twatahukana iki? Umutsindo. Ikindi barongera baravuga ati hari imico yagiye iranga abakinnyi bamwe na bamwe, si mwese, itaragiye ishimisha, ndetse yatumye mudroppinga form, mutakaza forme. Barababwira ati turi mu kwezi kwa gatanu, twamaze kwinjira tayari. Barababwira ati dufite ubushobozi, niyo waba usigaje imyaka 2, bwo kuba twakwishyura amafaranga yawe tugatandukana, cyane cyane kuri abo bakinnyi bitwara nabi, basinda, bagira bate, kubera ko nibwo bwa mbere Murenzi Abdallah arabonye umwanya wo kubibaganiriza, abibutsa ko Rayon Sport ni ikipe mbere na mbere irangwa n'ikinyabupfura. Ababwira ko umukinnyi wa Rayon Sport ugiye muri iyo mico mibi hirya no hino, hariya hirya mu ibarabara, burya ibyo aba ari gukora ni nk'uko wabona inkoko y'umweru ahantu, cyangwa se bimwe bavuga ngo muribarwa isomwa na bose. Ukina muri Rayon Sport, amakaritsiye ucamo hari ababa bakureba, ibyo ukora hari ababa bakureba, utyo ni ugutukisha izina rya Rayon Sport. Arababwira ati si n'ibyo gusa kandi, kubera ko n'umusaruro mwagatanze muba mwawutakaje. Abasobanurira ibyo byose. Cyakoze abakinnyi ba Rayon Sport nabo baba imfura, bemera ko bagiye bagira izo désordre, ariko bahera ko banashimira Murenzi Abdallah wabashije gutegura camp, umwiherero w'iminsi hafi 4 mbere y'uko bakina umukino. Ndetse n'abo bakinnyi basobanura ko bitwararitse, bagerageje kwitwararika muri icyo gihe cya camp, bafata amafunguro ahagije, bakora umwiherero uhagije, bararuhuka, ko ubu ngubu rwose mu mutwe bumva bari tayari, bumva bari fresh gutanga byose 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 bikenewe ku mukino ku munsi w'ejo. Barabyumvikana nyine, bajyanye ngo abaryi b'imbuto ngo mushyire hamwe nk'abaryi b'imbuto, bashyira hamwe nk'abaryi b'imbuto, icyo ngicyo baracyumvikana. Murenzi Abdallah arangije arababwira ati rero ntabwo turi kubatuma mu kibuga gusa, twabahembye nibyo, ariko hari n'icyo tubagomba, turabagomba prime. Prime ya Rayon Sport kuri iyi match ya APR araza kuba ari mega money, amafaranga menshi cyane. Prime ya Rayon Sport kuri match yo ku munsi w'ejo nayumvishe ndakangarana. Abakinnyi bababwiye ngo uretse kuba twabahembye kuri uyu munsi wo kuwa gatanu, mukaba muraranye amafaranga kuri telefone zanyu cyangwa se kuri banki zanyu, ariko ejo nimutsinda umukino turabaha amafaranga. Rayon Sport, reka babwire mwabafana mwe cyangwa se mwese mutwumva, Rayon Sport iraramuka itsinze game ku munsi w'ejo, Rayon Sport iratwara igikombe cya shampiyona. Ngiye dore mbivugiye ahangaha. Rayon Sport, mwibuke ko iri muri 1/2 cy'igikombe cy'Amahoro. Rayon Sport irabisigajemo amanota 5. APR gutakaza umukino iraza guhita yitekerezaho, ivuga ati ariko none ubwo dutsinzwe na mukeba dushobora kuba tutakiri beza. Kwishidikanyaho gutyo ni ibintu ubwabyo bigukoraho, ubwabyo bigukoraho kwishidikanyaho gutyo, utakaza form. Kandi ejo nijoro naraye mbatembereje, mbatembereza muri ekipe ya Rayon Sport, mbatembereza no muri APR. Twasanze muri APR harimo ingorane, harimo ibibazo birenze kimwe, bibiri, bitatu byatuma APR idafite amahirwe yo gutsinda umukino ku munsi w'ejo. Ibyo ngibyo byo nyine naraye mbigarutseho, nta nubwo ndaza kongera kubivuga muri iki kiganiro. Ariko abasore barababwiye, barabaganiriza, babakubise speech y'ikinyagihumbi, barababwira ati prime muri Rayon Sport ni kitazongera kubura. Iyi Rayon Sport se ntifite amafaranga? Ntimubizi? Rayon Sport ifite amafaranga, Rayon Sport ifite abaherwe, Rayon Sport abaterankunga bamanutse. Inkuru ya BK hano kuri Murera Dukunda News ndacyari kuyitegura, ndacyari kuyinoza, nzayibahereza neza cyane. Hanyuma bagaciye nabo bafata umwanya baravuga. Berekana ibizaba nyuma y'umukino, ndetse barababwira ngo uretse iyi prime twabateguriye, nta nubwo ishobora kutaba yo yonyine gusa, ahubwo ikazanarenga bitewe n'ibyishimo muzaha bariyo. Kandi nk'umukinnyi buriya kuri match ya Rayon Sport watsinze igitego, we aba azi ko aracyura n'andi mafaranga. Ntabwo aba aracyura gusa ayo ngayo ya prime. Kuri stade utunyenyeri turakandwa. Dear, come on, kuri stade utunyenyeri turakandwa. Abakinnyi barangije nabo bafashe umwanya wabo. Basane yavuze, aravuga ati: "Mugiye kongera kubona Basane wa wundi mwe mwabonye." Ati: "Basane mwiza mwabonye muri Rayon Sport muramubona ejo kuri derby." Arongera asaba n'imbabazi, aravuga ati: "Iyo myitwarire nagiye mvugaho sinyihakana, rwose ndayemera." Ati: "Kino ndi gusoza amasezerano yanjye muri ekipe ya Rayon Sport, nkeneye gukora renew cyangwa se nkeneye ku extendinga. Ibi byose bizava muri performance nziza." Ati: "Izo ngizo ndazere ejo ku munsi wo kuwa gatandatu." Ba Emery Bayisenge bafata umwanya baraganira, bavuga uko derby ikinwa. Babigira Imana Bed bavuga uko biteguye muri rusange kuri buri nguni yose. Rayon Sport iri imbere cyane. Hanyuma umutoza hari ingingo Francis Mbaya, we ntabwo avuga byinshi, ijambo ni rimwe: "Ndafise plan, ndafise plan." Ati: "Mugabo ndafise plan." Nta kindi ashaka kuvuga. Icyo umubaza cyose, hari ingingo match, "Ndafise plan." Rayon Sport ejo, mwabafana mwe, muraza kuyibona ari Rayon Sport nshyashya. Hanyuma ubwo umwiherero uba urarangiye, ariko bitunguranye rwose ngo ubutumwa kuva kwa Paul Muvunyi bwinjiye muri camp ya Rayon Sport. Ubutumwa kuva kwa nde? Kwa Paul Muvunyi. Paul Muvunyi ubundi ni uko asa n'umaze kwibagirana kuri izi mbuga muri iyi minsi nyine mikeya. Ni umwe mu bantu bafite izina rinini muri ekipe ya Rayon Sport. Paul Muvunyi nawe yatanze ubutumwa, aravuga ati: "Natwe nk'abasaje, nk'abasaza bari pare pare, turigaragaza iyi match y'ejo." Umukinnyi wa Rayon Sport, mu gihe Rayon Sport yayitsinda, ashobora kurarana amafaranga atari hasi 500,000, bikaba akaba hafi 600. Gusa bababwiye ngo ibi ntibibatere igitutu, ngo bibatere igihunga, bitume mwumva nyine mubaye frustré ku buryo mutabasha kureponda mu kibuga. Arababwira ati: "Ni mwe mushyire umutima hamwe, Rayon Sport irimo amafaranga mwebwe mutarya ngo mumare." Ubutumwa kuva kwa Paul Muvunyi bwinjiye muri camp ya Rayon Sport, nawe ari kumwe na Murera. Nyuma y'iminsi myinshi Rayon Sport itavuga, atavugwamo, atanavuga, atanagaragara kuri iyi mihanda, ku buryo rimwe na rimwe ushobora no kwibagirwa ukavuga ati: "Yarya se wa mutarama aracyahari?" Bitunguranye muri iri joro, abakinnyi mu butumwa bahawe na Murenza Budara, uwitwa Paul Mugera avuga ati nawe ari kumwe natwe, nubwo atazaza kuri stade, ariko derby azaba ayireba. Cyangwa se binatunguranye, twajya kubona tukabona umusaza agize gute, tukabona umusaza arinjiye. Iyo nayo ni indi nkuru bareba mwamenya kuri uyu mugoroba. Ubwo rero Rayon Sport, abakinnyi bagiye kuryama bafite morale iri kuri rwa rwego. Umukinnyi bahereye ku murongo babaza ati: "Ufite ikibazo cy'iki?" Nta mukinnyi n'umwe wa Rayon Sport ufite ikibazo. Abatuma inkweto nshya barazitumye. Ikibuga cya Stade Amahoro murakizi, Rayon Sport yagiye ikinamo igihe kinini, ugasanga abakinnyi bararangwa no kunyerera, baragwirirana, wagira ngo bariye imigwira. Ngo hari ibitoki ngo bita imigwira, ngo ni udutoki tuba tugwa tukiri duto, tutarakomera nyine, tuba tworoshye bya hatari. Noneho umuntu ugwirirana ukagira ngo yariye imigwira nyine, ibyo bitoki by'imigwira. Ubu abakinnyi ba Rayon Sport bafite godiyo bazajya bakinisha gusa muri Stade Amahoro, ndetse hari na godiyo uwitwa Sumani Ndikumana yitumiye mu gihugu cy'u Burundi. Iyo godiyo ngo niyo gukina kuri Stade Amahoro, ku buryo niyo bamenamo amazi angana iki, stade itazigera inyerera. Yayigejeje i Kigali. Kigali abantu barakangarana, ati urumva ati ni godiyo ngizanye ibitego, ngo ye reka da! Ahubwo kubera ko Stade Amahoro inyerera. Murabizi, turabizi, tubiziranyeho. Byabaye ngombwa ko batuma igikoresho, inkweto kabisa, ya nkweto izajya ikandagira umuntu akumva ko akandagiye, nta bintu byo kunyereranyerera. Ubwo rero muri camp ya Rayon Sport nuko bimeze. Rayon Sport ni ubwa mbere igiye gukina umukino nta bantu na bamwe bari révoltés, cyangwa se twavuga ngo bari ku ruhande. Abakinnyi bari mu mwuka mwiza, barariye, baranyoye, bararyamye, bararuhutse. Ejo harapfa umuntu ku munsi w'ejo. Epepepe, natanze prediction yanjye, ndababwira ngo Rayon Sport iratsinda APR ibitego 2-0, 2-1. Ahantu tuzashakira igitego, ahantu igitego tugomba kugishakira, ndababwira ni kwa Tambwe Gloire Ngongo no kwa Didier Tayici. Aho hantu habiri, Tambwe, urumva, no kwa Didier, aho hantu mbivuze kare, igitego cy'umutwe, igitego cy'umutwe, igitego cy'umutwe ejo kirahari. Ndi gutangaza match ejo saa 12 za Kigali, ubwo ku masaha bita UTC azaba ari saa 10. Rayon Sport niyo izakira. Kambaye détails zose z'umukino, rumva. Hanyuma Rayon Sport igiye gukina umukino ari iya kane, APR ari iya kabiri, urumva. Tambwe ku munota hafi nka 89 azagiterekamo rwose, azaba agishyizemo. Hanyuma rero ushobora kuba kugura itike byakugoye, byakwangiye. Ntabwo ari we wenyine, kubera ko Rayon Sport yamaze kuba ihindura système, uburyo bwo kugura itike. Impamvu yabuhinduye ni uko système yakoraga mbere yari yakwamye. Reka nkurabure, Rayon Sport yasohoye itangazo rigenewe abakunzi b'umupira w'amaguru. Bakunze umupira w'amaguru, kubera guhagarara kwa hato na hato kwa système twakoreshaga mu kugura amatike y'umukino wa Rayon Sport na APR, twafashe icyemezo cyo guhindura uburyo bwo kuyagura. Ushobora kugura itike yawe unyuze kuri ubu buryo: *93*3*1#. Ababwira ngo murakoze kubw'ubufatanye bwanyu, kandi tubategereje muri benshi muri derby spectacle. Yes, ngahe nguko rero. Ubwo ngubwo nuko biteye, nibyo nababwiye. Inama yabaye muri uyu mugoroba nuko bigenze, ubutumwa bw'abasaza bose bwari iburimo. Ubwo rero ngewe reka mbe miniya, mu kanya gato ndaje, noneho tujye mu kibuga, tujye muri 11, 11 bagororotse, impinduka zihuse muri 11 ba Rayon Sport. Dore ndaha ngaha, ngewe ndabaha amakuru. Ndetse hari ikindi mushaka, ndababwira ngo we kora subscribe, numara kuyikora ukore like, numara gukora like igitekerezo cyawe unagemo, kugira ngo ibiganiro bitandukanye byacu byose ubasha kubibonera neza cyane ku gihe. Reka nkomeze bifuza kugira umugoroba mwiza. Ibiganiro kuva muri camp ya Rayon Sport, amakuru tugeze wumva ahandi, tugeze wumva undi muntu uwo ari we wese, ndacyayafite, ndacyayamanura. Dure mu kindi kiganiro, bye bye.